byiza kubera ko nashaka nyine hano nashaka kuganira nawe turi twenyine. He? Gusa ni amahoro. Amahoro, ariko Ushaka ntukagire kuganira ikibazo. nanjye mukuru wawe adahari, ubwo ni amahoro. Umenye ngo umugore we mwari umugore wanjye. Ntabwo ibyo byashoboka. Ariko Ntabwo naba oya, ariko were gukeka ibindi, nta bintu birenze, ahubwo ndashaka aho karimo arangora. Mu by'ukuri ubu kuba nazana umugore hari ikibazo koko? Rero biriya ni ibintu mugomba kuganiraho mwitonze. Ntabwo kumuzana ntacyo bitwaye, Ha? ariko imyumvikanire yanyu niyo yananiranye. Si ibyo mvuga se, si ibyo mvuga, ariko ubundi buriya se umusore yabaye ate? Mugomba kwicara mukabiganiraho mwitonze, mukajya mureka ibintu byo gushwana. Ah, ikigaragara cyo wowe warize, si wizera? Njyewe narize. Ah, buriya kudiringa n'abantu bize rero ntabwo urimo kudiringa n'abantu batize. Meze bite muzehe? Akajisha kucuhuza nk'imbiri uranjira. Eh? Uranje wowe. Yewe, ndi kukubwira ati ibintu bimeze bite, gute, ko hari abantu nshaka ko tuvuga. Ibintu hari ibintu wigeze umbitsa se ukaba waburiye uburyo? Amakabutura ko gabaye nk'ibishishwa by'umunekera. Wabiriye. Utangiye kunkubita. Bijya Uzi ko nyine niba ubona byarabaye nk'imishito Ah, y'imineke. Kirazira guhohotera abantu bakuru. Ubwo rero He? Gusa ntabwo mbizi ko Samusoni yaba atarize, ariko ntabwo ibintu byo guhora mushwana ari byo bintu mwashyize. Ese wenda Mukabiganiraho nk'umuryango. Numvise ko unshigikiye, wabonye wenda uriya mukobwa, wabonye ameza ati harimo neza se? Erega ubundi ikintu cya mbere ni wowe ubwawe uko wamushimye. Oya nyine, uko naje kumubereka, ariko nawe urabizi abakobwa beza baba bahari, ko wamubonye nyine, wamubonye ute nkawe? Nyine uburyo agaragaramo, physical appearance ye. Kugaragara ko agaragara neza. Cyane, hajya Ariko unywa iki? Ndakuba unywa iki? Ngiye nywa fanta. Fanta, komeza. Kugaragara, isura agaragara neza, ariko ubundi umuntu uba uzubaka si uko aba afite isura nziza, imico. Imico. Ugomba kumumenya neza nimba afite n'imico myiza. Oya, turaziranye. Turaziranye, dukundanye igihe kinini Iyo cyane. afite imico myiza, afite n'isura nziza, Isura nziza. birushaho kuba byiza. Aha, cyane rwose. Abantu bakuru buriya ujya wireba ukabona uri mukuru. Rero sha, aho kugira ngo ure nkawe nk'igorore, nakura nk'isabune cyangwa nkakura nka bombo wanyana y'imbwa. Ariko muze, uretse gutukana, wambwiye umuntu nkakubwira abantu ndangira ukareka kumva. Urabona ndi icyapa se kiyoboza? Wafungwa rero, wafungwa. Urabona ndi icyapa kiyoboza ngiye kujya umbwira ngo nkwereke abantu murange? Uriya mukobwa rero nshaka kumuzana, none mukajya muganira mu gihe tudahari, njye na Samusoni, mukaganira mugahuza. Ubonye ko acisha make, aganira neza, ntabwo yatukana. Badatukana ngo yigire bya bindi by'inshinzi z'iki gihe. Ntacyo atwaye, nta n'icyo bitwaye rwose. Nanjye c'est vrai. namuganiriza. Urabona kuriya ni n'umwana kuri njyewe. Ah, birumvikana cyane ngo namuruta. Ndamuruta, ni umwana kuri njyewe, namugira n'inama. Ukamugira inama rwose uburyo n'urugo rwubakwa, mukanatugira inama. Rega buriya muranaturuta mwebwe. Turabaruta kuba uri murumuna we, n'igihe tumaze tubana hari byinshi tubarusha. Cyane rwose. Ahubwo ubwo ndumva hari igisigaye ari ukubyumvisha Samusoni na Kareta, nanjye nkizanira umugore, nta birenze, ndeke gukomeza kuriza umwana w'abana ategereza ategereza. Samusoni we nta kibazo. Yego, nta kibazo. Nta kibazo, ndaza kumubwira, buriya ndaza kumuganiriza, ariko nawe nimuhura muzashake ukuntu muganira mwitonze, hatarimo ibintu byo gushwana. Oya, ntacyo. Nacaga aha ngaha rero nigendera, none ngize amahirwe nsanze nawe atanahari. Nari naravuze ngo nzaza muganirize. Kuba inzara nzifite ku kibuno nicyo kivuga ko njye nawe tuterekeranye? None se kuri kumbwira ngo ntabwo tumeze kimwe? Ntabwo tumeze kimwe nyine. Ubu se hari inzara wameze mu zuba? Ubwo ntari buweho, ubwo ufite amaso ameze nka kadasiteri. Wagira neza neza ngo ni ya kadahumeka wamuruje umuceri yazamutse. Muzehe, bimeze bite, bite gute? Nimba ubona ari byo ndabitoragura wambe shirewe. Ku muzehe wandangiye abantu ndi kukubwira. Ariko njya kurangira nakubwiye ngo njye ntabwo ndi icyapa cyerekana abantu, kiyobora abantu. Wahinduka icyapa da. Wowe ugahinduka iki? Eh? Inyuguti. Ngahinduka marayika. Inyuguti. Eh? Ngahinduka marayika. Marayika uzi. Ndangira abantu musabye, ureka kuzana ibintu by'intuza. Ariko ubundi ni bande, ni bande, ni bande? Hari Ivan na Cyakofi, ibyo bintu, ibyo binini bibiri nibyo nshaka. Turi twenyine. Ntacyo ariko reka nikomereze, si byose. Yenda undi munsi tuzapanga nze kubasura na Zuzu wanjye. Nta kibazo. Hari ikibazo kirimo se? Nta kibazo, muzaze mwembi mwitwaye neza, mutasakuza. Buriya rero njyewe nta nubwo nkunda ibintu by'urusaku, abantu bahora bashwana basakuza ntabwo mbikunda. Nkunda abantu bavuga bacishije makeya bakumvikana ku bibazo bikarangira. Ariko nanjye nkunda amahoro rero, njyewe nkunda amahoro cyane, ntabwo njya nkunda gusakuza, maca gucisha make ariko Samusoni akagira. Jya uza wacishije makeya mureke gushwana, ubundi bizanarangira uhuza n'umugore wawe, kuko ntabwo wabaho utagira umugore kandi umaze gukura. Niko njya nivugira abantu bakagira Samusoni agasakuza agasara akayagara. Oya, umuhungu yamaze gukura, igikurikiyeho ni ukuzana umugore nawe akagira umuryango. Nanjye nkagira umuryango nkitwa papa, nkava mu bana nkambika umudari. Nawe ukagira umuryango. Reka ngende, reka mpanga ntabwo ibiganiro twabivamo. Sawa. Undi nini? Hoya, hoya, ntabwo ariko ni Samusoni sha, ndamwibutse, ubwanjye buhindutse ibitabo. Ndamwibutse. Ubu noneho ugiye wa muntu uribuka. Kajya umwe kijya yibuka se. Ariko muza kuntuka, muzabuza n'ibindi. Ni ibikuba wakenyeje ubu. Ariko ndambaye, ntabwo nambaye ibibabi bizehe, weho bimeze bityo. Ndagira aho bari. Rero abo bantu kubabona. Uko uje utari wabona inkoko inyara. Niko yateye agatebe hano. Niko n'abo bantu utababona. Wigeze ubona inkoko inyara? Inkoko inyara urayibonye? None se wowe wigeze ubona umuhanda urimo amakaro? Wawunyuzemo se? Wawunyuzemo? Ntabwo nawunyuzemo ariko... Uretse ni gute umbaza ikintu utabonye? Ubwanjye si ibitabo mani, yo maniga. Ubwanjye si ibitabo. Ariko nubwo ubona gutya nshaje, ariko akantu ka maniga kaba karimo, akantu ka maniga. Umuntu uresha n'igorori arasaza. Ariko Madame. Akuse wowe. Bimeze neza. Nizere ko ibiryo byahiye. Mu gikoni ndi kubikora pe. Mu gikoni uri kubikora ariko nyine byahiye. Ariko chérie wari wagiye ariko nagutegereje nkakubura. Oya, nari nagiye kubanganira n'abandi bagabo, nese nzahora nkwicaye Imana. Sha watinze pe, irungu ryanyishe. Rwancuri. Uragerayo ukubite. Kwitanura. Ko ndabavutagura. Komeza. Uje kumbwiye ngo urangire ucijemo ibintu byo gukubita gutya. Kwitanura urahabona. Ndahabona mu matanura. Urazamuka ukubite Nyagatare. Nahabonye Nyagatare. Nugera Nyagatare urabona urutoki ruri munsi mu gishanga. Yego da. Bahingamo umuceri. Urahita uzamuka ka Gitumba. Wangegera ahantu mubyeyi hose urahazi. Ndahazi. Ndahazi. Oya ndahazi. Oya hano. Nahamenye da. Nahamenye. Oya hano. Oya hano. Nahamenye muze nahamenye. Nimba wamenye ngo ugenda urababona. Nyura hariya. Hari. Allo. Oh, Mr. Baby. Sawa shu. Sha iminsi myinshi. Umva ni myinshi, umeze gute se? Sha meze neza cyane. Ah. Niko. Ubu sirera. Sinari ndi mu rugo se. Sha umva ndumva neza nuzuye ibyishimo biri hejuru cyane. Oya, sitabwira. Ni ukuri pe ndumva twanahura nkatambwira ibyishimo mfite. Habaye iki se none? Ubu none ubu byarangiye, zinga imyenda yawe ubu byarangiye. Tujye se none. Niyo twabanye byarangiye umva pe. Abantu utabwira ibyo bintu noneho umva nkubwire. Nari nashyushye natokombero no utanzamu isuka ari kumbwira kuko ngewe ukuntu umeze. Nahita nza ahubwo nanambaye ahari nanza nambaye ubusa ngo ngwiki. Pakira bati pakira ibintu byarangiye. Nje navuye kwa mukuru wanjye numvikana n'umugore we. Birangiye rero. Gapyisi nawe yagiyeyo ubu bagiye gutegura neza inzu bayiduhaye byarangiye. Baravamo se cyangwa baraba barimo? Oya, ni umuryango umwe nagafata undi. Turaba tubaye ahantu hamwe. Asha nabwo nagiye gupakira mpererwa izo nkuru niyo nashakaga kumva mu matwi yanjye ahubwo gira fata akamoto. Yego je ntago natinda ahubwo ibyo bintu nari mbitegereje. Aha bayo uransanga hano n'ubundi kuri muri ka kazu ka muzega byisi n'ubundi ngiye kumana imfunguzo bite birangira ubwo twagiye ubwo twabanye. Ubwo se ahubwo aha oya imyenda imwe uzayihana barumuna bawe n'umwe n'abafite nta birenze. Oya nabanzanye ebyiri hanyuma iyindi ntasigara bayo byarangiye. Cyangwa se ntukwicara iruhande rwanjye n'ubundi ntibyakubuza kuba umugabo. Oya buriya iyo utagurutse ngo ugende wumve ibitekerezo by'abandi bagabo ntabwo wahora wumva ibitekerezo by'umugore ubwo se byakubakiriye nta kintu byakumarira. Nyine yego iyo turi kuganira hari utuntu twungurana ariko nanone iyo wumvise ibitekerezo by'abandi bagabo biba byiza. Yego no kuganira n'abandi bagabo ni byiza ariko kwibuka ko nanjye mba nasigaye njyenyine kandi nkukumbuye. Nese uragira ngo njye nza nkogereza amasahani mutekereze murope se? Oya ntabwo ari ibyo. Nese uba ushaka kugira ngo ibyo niyo nabikora ariko nkubona tukaganira biranshimisha cyane. Ushaka kugira ngo umure mwicaye imana nese ubwo twarya gute? Kubikora nkakubona tukaganira oya ni byiza kugenda ugakora ariko ukibuka ko wansize mu rugo. Oya ariko namwe abagore hari aho mugera mukigira nk'abana. Umwana niwe uba ushaka ngo nyiramugume impande nese ubwo ntagiye ngo nshake ibyo turarya byagenda gute? Oya kugenda simbyanze ariko ikibazo ni ukutindayo. Se natinzeyo cyane ubu amasaha 12 namazeyo ngo ni menshi. Amasaha 12 ni menshi cyane ni menshi ntabwo ari wenyine. Nese aho ugiye basi ntuvumbura. Ya sha ndajyayo ubwo uriya mugore abyemeye rwose ubu kabaye. Muze mukomere. Igihe byose umuntu agiye Urimutse? Oya ntabwo nimutse. Ese ntabwo nawubwiye wa mama nyine ngiye kurongora. Tuzi ko Samusoni yabyangaga se? Nase uriya ujya kumutungira iwabo? Oya ese nate kugutungira iwabo gute? Ubu njyewe mvuye iwabo mvuye kwa Ruza kwa mukuru wanjye nyine. Kwa Ruza nyine kwa Samusoni. Noneho ngezeyo muranyina n'umugore. Umugore aranshyigikiye. Yabona guteka imitwe mwaba akakujya ko nabonye uriya mugore ko ari ingona. Oya arimo no guseka. Karibu komeza. Ni sawa. Ni sawa ni sawa. Sanze rero nanjye nari mu myiteguro. Napakiye. Meze neza bebe. Napakiraga rero. Twapaki. Ibase tuzazigura amafaranga 1000 se. Biroroshye cyane. Icyo nashaka Ibase ziri yose yo tugeze. Muzakira tugira umwaza tugenda tugenda nacyo. Ubwo ariko nizere ko ibintu byose byarangiye. Hari ikintu twibagiwe. Iki? Cyiza kandi. Nagiye kudutesha umutwe. Nanasujemo ibiro bitanu by'ibishyimbo. Umusaza ara. Nanasujemo ibiro bitanu by'ibishyimbo. Ni ibi ngibi ni ibi. Tugende. Uko tugenda. Umusaza rekazo. Kinga. Ubuse aha hantu uzashyiramo umupanga. Reka da. Ariko ndashinda mushiramo. Nta muzere. Rero mva mubwire ntakundi yajyaga yirwa atesha nizere ko byarangiye. Nawe se ko nkwizeye nawe ko nzi nawe ko uri umukomando. Akora ubundi nditabara. Nyine urumva atari intambara zo muri Kongo utari zo muri Amerika. Biraburi cyane. Tugiye mu ntambara? Ohe nta ntambara nazo ariko buriya ni ukwitegura intambara none. Banacicanye wa. Ndamenya ngurihera no kwanga sinakubyumva. Kandi ubwo nayo andahira cyane. Cyane rwose. N'induru ariko ntacyo bitwaye ni uguhangana. Umugore ni karashika. Oya ntabwo ari karashika ntabwo. Nabi nanjye ndizi. Bo tugende ndabona sinzi umuntu uri kumumagara. Umva. Tukigerayo. Muzehe nakije. Muzaba yiteguye aha ngaha rwose. Kigere. Kigereyo da. Cyangwa tugira ngo. Aha ngaha. Ubwo cyo mbona nda mwiriwe. Ah. Mukomere cyane. Hakusimwe ko muneze isaha bite byanyu. Ah. Ndabona se tutaje. Komere. Ah Samsoni. Ah. Bera. Amakuru yanyura. Komere mukomere. Ramada. Ibishimbo mu. Oya ariko se urabishyira he? Urabishyira mu nzu he? Nyine abijana uradutuye se? Ntabwo wamubwiye. Oya ntabwo nabi. Barabizi. None se umunsi wari uyu nguyu. N'uyu njye naravuye n'uyu nguyu. Mbese ko mutamenyeshe. Uyu muryango ngomba ngiye. Oya ni aha ngaha. Reka mbe nshyize ibintu mu nzu. Gushyira ibintu mu nzu. Ntabwo umugore yakubwiye se? Mbwira iki? Oya barabizi nuko. Ndigeze mura nayo. Ubonye umuganiriza. Oya ni aha ngaha we kujya kure ni aha ngaha urabona ko reka njye mbijyana mu nzu. Muko buretse. Waniza kuriya mwana. Akose wowe ushaka. Ntabwo basizirahari cyane basizirahari. Yego basizirahari zindi zanareka mu bashi twacanyije. Zana mu basijya ya yejo urayibuka? Siyibuka se? Mbwiye ko harimo inini. Niyo tuzajya twogeramo. Yego. N'iy'ibyombo. Zirahari. Genda umwereke. Zirahari. Urebye mani ndamwegera hari n'ibintu byinshi. Reba neza reka amatara yaka. Oya reba ko amatara yaka ariko. Wenda nakubwiye. Ntabwo njya hanze. Iri ndarishyiramo cyane ndarishyiramo. Ibyo navugaga rero Samusoni buriya mujye mureka. Ntacyo. Ibintu byakemutse. Byakemutse nari. Nawe ubwenge inzu nayibahaye. Uko kutagira ngo muduhe bya bikoresho twazanye. Bya yindi twazanye. Ibihe mwazanye. Zane basi we. Ntacyo sheri turaza kubibarebera reka. Ibikoresho byanjye turaza kubarebera.